yarebye nijoro saa cyenda za nijoro ntabwo yari ahari ibyo ni byo kabari bavuga nawe ubwe ntiyari azi ahari n'umunsi wakurikiyeho ajya no kugenda ntiyamenye n'uko yanagiye kuko uwo dona niwe agiye kuzana imodoka iramujyana ntabyo yari ahari ntabyo azi none hasigaye akajya yakirwa abeshya General Faustin Kayumba Nyamwasa wahoze ari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda mbere yo guhungira muri Afurika y'Epfo muri 2010 yongeye gutungurana cyane avuga ko Perezida Paul Kagame aramutse agize ikibazo akamwitabaza yiteguye kumutabara ni nyuma y'uko umunyamakuru amubajije ku byavuzwe ko yigeze gutabara Perezida Paul Kagame ubuzima bwe bugeze mu kaga mu gihe cy'intambara Kayumba Nyamwasa yavuze ko ibyo byabayeho ndetse ko ibitangazwa na General James Kabarebe ari ibihuha ari ukubeshya gusa ngo Perezida Paul Kagame yatatiye igihango bagiranye ubwo batangizaga urugamba rwo kubohora u Rwanda mu 1990 uyu Kayumba Nyamwasa yatangaje byinshi bitandukanye gusa uyu musirikare ukomeye cyane aherutse kuvugwa ikinshaza gaho yageze mu mugambi wa Perezida Felix Tshisekedi wo gushoza intambara ku Rwanda uyu Kayumba Nyamwasa washinze ihuriro RNC aho yatangiranye na nyakwigendera Colonel Patrick Karegeya yajya avugwa cyane mu bikorwa byo gushoza intambara ku Rwanda nko muri 2019 ubwo umutwe witwaje intwaro wa Rudi Urunana wagabaga igitero mu karere ka Musanze kigahitana abagera kuri 14 njyewe rero kuvuga uti kuki babikoraga nabikorera umuntu wese n'ubu kandi n'uyu munsi numvise ko afite ikibazo mfite ubushobozi nakimufasha ntabwo nabireka kubera yuko hariho n'ibibazo byose njyewe n'uyu munsi nabikora impamvu nabikora ni iyi impamvu twari hariya twaragiye ku rugamba buri muntu wese agomba gufasha mugenzi we twari tuzi ko tuzarangiza twese tukabana muri kiriya gihugu ibi rero byo kwirwa abamwe twarabaye ibicibwa abandi barabaye ba rembo njyewe ntacyo bimbwiye kuko ntacyo bingabanyaho nta n'icyo byanyongeraho abamwe bagiye kunyita igitangaza kuko ibitangaza ni abatakiriho twebwe abariho nibura twashoboye kubona n'iyo ntsinzi iyo bishimira ariko njyewe umwe ntakibara nk'intsinzi ntabwo ntibara nk'intsinzi nibura bashoboye kubona ko bageze mu Rwanda abarimo kurwishimamo ubwo nabwo niko Imana yabishatse ariko njyewe ntabwo njya ndekuretinga ko nibyo nabikoze kandi ko abarebe bazi ko byanabaye n'ubu ngubu wavugira nawe arabizi ko ibyo bintu byabaye noneho rero se jambo ati kuki wowe wabikoze ntoya nabikora n'uyu munsi nabikora kuko nta regureti njyewe mba mbifitemo na gato kuko uretse se nawe none se hariho n'abantu yenda bo muri bari muri exfara twajyaga dufata barakomeretse kandi babonye nyezi na barwijyamo barapfuye tukabana nabo ibyo nabyo byarabaye nabyo ni ukuri si kuyizimu ntabwo ari ikintu dupanga ariko mwibuke neza na exfara nayo bafashe abasirikare bacu babajyana i Kigali barabafunga baza no kubaduha bagera kuri 40 ibi rero nk'umuntu w'umusirikare nta kundi kuntu wabikora ntabwo ibyo bavuga ati twagize gutya tugira ngo cyaba exfara nabo bafite ibyo bakoze kuko nabo hari abacu bafashe kandi barabadusubije natwaraba twafashe nabo two twarabasubije nyamara iyo abantu bose bakaba bavuga bati nibiri ngibi iyo ari byo byaza ko ari byakozwe cyane kurusha ibindi aho gushaka kumva ko wajya kujya kuririmba no kumva ko ugomba kujya kubyo n'abandi ku mubyimba ibyo ntabwo ari byo twaba byaduhagurukije nta nubwo ari nabwo buryo buri professional bwo kuba wakora ibintu Kayumba Nyamwasa aherutse i Kinshasa muri uku kwezi kwa cyenda kwa 2024 aho yahuye n'abayobozi b'umutwe wa FDLR mu bikorwa biri mu mugambi mugari wa Perezida Felix Tshisekedi wo gushoza intambara mu Rwanda
bagambiriye gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame. Amakuru yizewe dukesha ikinyamakuru Igihe. Nuko muri uku kwezi kwa cyenda Kayumba Nyamwasa yakoreye urugendo rutunguranye cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ahahurira n'abayobozi batandukanye b'umutwe witwaje intwaro wa FDLR. Nyuma y'uko hari hashize igihe Perezida Felix Tshisekedi atangaje mu buryo bweruye ko yiteguye kwiyunga n'uwari we wese ushaka kugira uruhare mu guhirika ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame i Kigali. Kayumba Nyamwasa washinze RNC niwe wagize uruhare rutaziguye mu gushinga ihuriro rya P5 rigizwe n'imitwe y'iterabwoba igamije gushoza intambara mu Rwanda. Iri huriro rya P5 ryahozemo imitwe irimo nk'Amahoro PC, RNC ya Kayumba Nyamwasa mwenyewe, FDU Inkingi ya Ingabire Victoire na PS Imbera kuri igice cya Maitre Bernard Ntaganda na PDP Imanzi. Gusa kuva iryo huriro ryashingwa ryagiye ricikamo ibice kubera ibibazo binyuranye. Umutwe wa Rudi Urunana wagabye igitero i Musanze muri 2014 kigahitana inzirakarengane z'abaturage 14. Uyu nawe warushamikiye kuri iri huriro rya P5. Amakuru yizewe dukesha ikinyamakuru Igihe avuga ko hashize igihe Kayumba Nyamwasa afitanye imikoranire yihariye ya bugufi n'uwitwa Afrika Theoneste Misago ushinzwe ibikorwa bya FDLR mu gice cya Afrika y'Amajyepfo na Alphonse Munyarugendo ubarizwa muri Mozambique. Muri iyo mikoranire na FDLR, Kayumba Nyamwasa afashwa bya bugufi na Etienne Mutabazi nawe wahoze mu ngabo za Habyarimana Juvenal. Mutabazi yigeze kuba umuvugizi wa RNC ya Kayumba Nyamwasa muri 2019. Etienne Mutabazi yanabaye muri komisiyo y'amategeko y'imyitwarire mbonerabupfura mu mutwe wa RNC ya Kayumba Nyamwasa, ndetse muri 2022 yigeze kumvikana avuga ko FDLR atari ikibazo ku Rwanda. Bivugwa kandi ko umunsi ku wundi General Kayumba Nyamwasa avugana na Major Gaston Iyamuremye uzwi nka Victor Byiringiro uyoboye umutwe wa FDLR muri iki gihe. Muri iyi gahunda nshya ya Kayumba Nyamwasa, Misago ashinzwe guhuza ibikorwa byose bya FDLR, ndetse niwe ugira uruhare runini mu bukangurambaga bwo gushaka abajya muri uwo mutwe n'ubwo gukusanya imisanzu. Munyarugendo ukorera ubucuruzi muri Mozambique ni umugabo winjiye mu gisirikare cya Habyarimana Juvenal mu 1989 kimwe n'abandi barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda, abarizwa mu mutwe w'iterabwoba wa FDLR azwi ku izina rya Kwita Monaco Dora. Avuka mu cyahoze ari Komini Satinski mu ntara y'Uburengerazuba, ava indimwe na Colonel Anatole Nsengiyumva wahamijwe ibyaha bya Jenoside mu 1994. Munyarugendo yari ashinzwe ikoreshwa ry'intwaro nini mu kigo cya gisirikare cya Kanombe. Uyu mugabo yanabaye mu gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FARDC ashinzwe ibikorwa bya gisirikare mu gace ka Pweto. Urugendo rwa Kayumba Nyamwasa i Kinshasa rushimangira umugambi wa Perezida Felix Tshisekedi. Mu buhe buryo rero urugendo rwa General Kayumba Nyamwasa i Kinshasa rushimangira bitaziguye umugambi mugari wa Perezida Felix Tshisekedi wo guhungabanya umutekano u Rwanda nk'uko yigeze kubyitangariza ubwe. Mu kwezi kwa 12 muri 2022, Perezida Felix Tshisekedi yagize ati: "Abanyarwanda ni abavandimwe bacu, ahubwo bakeneye ubufasha bwacu kuko baraboshywe, bakeneye ubufasha bwacu ngo tubabohore. Ni abavandimwe bakeneye ko dushyira hamwe tukabakiza ubuyobozi bubasubiza inyuma." Kuva icyo gihe Bwana Felix Tshisekedi yarushijeho gukaza imikoranire n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame, ahera kuguha intebe umutwe wa FDLR, akomereza ku bandi bahunze igihugu na Eugene Gasana n'abandi. Yemeranyije na Eugene Richard Gasana kwaba umufatanyabikorwa w'abantu bari muri gahunda zigamije guhuza imbaraga no kunga ubumwe mu mugambi wo kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda buyobowe na Perezida Paul Kagame. Si byo gusa, kuko hashize iminsi mike hagiye hanze inyandiko yo ku tariki ya 26 Nyakanga 2024 yashyizweho umukono n'umuyobozi w'ibiro bya Perezida Felix Tshisekedi Bwana Anthony Kinzo Kamore, igaragaza ko leta ya Kinshasa imaze igihe mu biganiro karundura na guverinoma ya Nigeria
kugira ngo yohereze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abanyarwanda batandatu. Abo ni abakurikiranwaga n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha rwashyiriweho u Rwanda ICTR. Bamwe muri bo bafunguwe nyuma yo kurangiza igifungo bari bakatiwe ubwo bahamwaga uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 n'abagizwa bere barimo Innocent Sagahutu, Nzuwonemeye François Xavier, Mugiraneza Prospère, Ntaziryayo Alphonse, Ntagerura André na Zigiranyina Zoporote. Aba ni abantu bari bikomerezwa muri leta ya Habyarimana yateguye Jenoside. Muri abo bagabo batandatu, babiri muri bo bahoze mu nzego nkuru za gisirikare nka Major François Xavier Nzuwonemeye wari ushinzwe urwego rw'ubutasi bwa gisirikare na Captain Innocent Sagahutu wari umwungirije. Zigiranyirazo uzwi nka Zed yari muramu wa Perezida Juvenal Habyarimana, akaba musaza wa Agataha Habyarimana Kanziga. Colonel Ntaziryayo we yayoboye ishami rishinzwe imyitwarire mu gisirikare bya Jenoside Military Police, aba perefe wa Butare mu gihe André Ntagerura na Prosper Mugiraneza bahoze muri guverinoma mu gihe cya Jenoside. Aba bose nibo Perezida Felix Tshisekedi akomeje gukusanya kugira ngo bagire uruhare mu gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Paul Kagame. Ngibyo bimwe mu bijyanye n'urugendo Kayumba Nyamwasa yagiriye ikinjaza. Nubwo ibyo yaganiriye n'ubuyobozi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bitashyizwe ahagaragara kenshi cyane, Umugaba Mukuru w'Ingabo z'u Rwanda General Mubaraka Muganga yakunze gutangaza ko u Rwanda ari ruto naho kurwanira hahari, ko intambara bazazisanga iyo zikabera mu bihugu by'iyo ngiyo ahari ikibuga kinini cyo kurwaniramo ibintu bikarangirira iyo. Ese aba bashaka gushoza intambara ku Rwanda bazarenga umupaka baze barwane n'igisirikare cy'u Rwanda cyangwa bizabera iyo? Reka tubihanga amaso. Turabashimiye cyane mwese kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro. Reka tubararikire ibindi biganiro mu masaha yacu ari imbere. Mukomeze mugubwe neza, turabakunda cyane.